Mukurikirane, mube hafi, umenye ni ikihe kibazo afite, ariko nanone utamugumisha nk'ahantu usa nkaho ubundi umugende hafi, uzamenya ikibazo afite. Okay, numva nanjye Kandi wa mugani nkeka ntacyo. Ndazamuka cyane. Okay, murakoze kandi. Gira uce bugufi. Papa arakuze, mujye mureka ibintu by'amafarini n'ibyaha. Barakubeshya. Ntabwo mujye murya ndeba muno. Ngira amatara Nta yarashatse muganga kwikubira. urabimbuza. Yeah. Ngomba kurya. Okay, bon appétit. Musome ku cyayi mbabwire. Hari inkuru mbafite. Nta muntu ukoresha ubuki se? I'm here. Njye wapi. Burebas, ariko mumaze gukura. Twarazihawe. Ukuntu Nyampinga kera yakundaga bureba. Z'abana. Hari kera kabisa. Daddy ntagira ahindure. Aha nta bindi bintu bashyira mu mugati atari Ya, birahari confiture. Ubu buki se? Birahari. Confitire papa. Okay. Ese ko mutambwiye icyayi kikaba kigiye gushira? Icyayi nabatekeye murumva kimeze ute? Iki cyayi rero kijya kuryoha, ariko kiraryoshye. Ariko kijya. Usavuze iki? Si kiryoshye, Avuze iki? si kiryoshye, si kinabishye. Kiri he? Kiraho, kiri hagati nawe. N'abandi ubona. Ndabizi we n'undi nta bintu byanjye ujya ushima, kandi cyane nta nubwo ari we naribajije, urumva ufite ijambo muri uru kandi. Ako se Okay. ufite agashyuha kenshi. Okay, I'm Warubajije. sorry, I'm sorry. Nari nibarije papa. Papa araturumva iki cyayi kimeze ute? Mbwire numve. Ese mumbwe ngo numve. Nkaho wumve ugereranye cyagira amata wanyweye n'icyatsi. Ngenda uwa mbere, ntukanyegeranyeho wa kana. Ushyiremo ko ndi umwana, ushyiremo ko ngira. Utangiye se kubisasira. Gira amata. Ceceka Papa tubwire. twumve. Gira genda gahoro. Eh, Cyari kiraryoshye. Genda gake. Kuko urabona wowe ibyo uteka, hari igihe wumva ntuza tangawizi yazamutse cyane. Urabona? Ariko uyu we ibirungo byacu si bitatu ngira ngo tujye mu cyayi, byose urabyumviramo neza. Icare wige. Ariko wowe hari n'igihe nkinywa Uramunteje nyine. hari igihe mujya mubona ko mpita nihanagura mu ruhara gutya, urazamuka gusa. Ndawumva uruhara ruje. Urashyushye. Uramunteje. Ariko hano aha ngaha ni byiza. Hano ntabwo uruhara ruri bututubika. Ubu ni Ese ko normal. ntacyo uvuga inda yakugora. Rero ngewe buriya. Muzi impamvu iki cyayi kiryoshye se? Oya, tuyizi, Wagitetse ntabwo se kandi ko ugiye twadisika. kuyivuga? Ni uko yagitetse atari kuvugira kuri phone. Nyenyenyenyenyenye. Wow, uzi ko ari byo. Ngaho niba bavuga ko mubeshyera. Ako nyamwinshi tuvugishe ukuri, sibyo? Tubabarire rimwe, uzatwereke umuntu muba muri kuvugana kuri phone. Tubabarire rwose. Njye reka mubwire, numutwereka njye uzansaba icyo ushaka cyose. Ndabizi ukunda koga, nzakujyana muri piscine, ibyo ndabyemeye utaranabimbwira. Uzatubabarire utugire twereke. Nzamubereka, ariko papa ntabwo biba byoroshye rwose muri uru rugendo. Mbese gira amata niwe wakagombye kubanza. Rero urumva arambangamira muri make, azabanze nanjye nzakurikira. Ese ibyo Ibyo bintu ntabwo nanjye mwakagombye kubibaza. Ese ibyo bihuriye n'ibyo twari? Urumva umujura yirukanka. Oya, uzaba se bihuriye. Namwiruka. Impamvu mwari mumbashije umuntu tuvugana, of course mwese murabizi, ntabwo yaba ari umukobwa. Urumva ni umuhungu. Kandi nanone njya numva bavuga ngo mu mico ya kera ngo ntabwo umwana mutoya ajya agashaka. Iyo ni iya kera. Ntabwo ari iyo. Ntabwo ari iyo ngubu. Oya, njye ngendera ku muco kabisa, ntabwo numva ko uwo muco ni Ntabwo umuco ugendera ku mwiza. nkweto, ugendera ku muco. Si kuko wagereka kuzanamo ibyo bintu. Ariko Oya, papa, numva ibintu aba ari kuvuga nibyo. None se niba uri kuvuga ngo ugendera ku muco kandi tuzi ko tugenda twambaye inkweto zifunze cyangwa zifunguye, kubera icyo uvuga ko ugendera ku Gabanya muco? amagambo papa, aratareka mbanze mubwire. Nk'uko warumbashije ibi bintu uri serious, numva ko njyewe nyine kuzana nk'umuntu w'inshuti yanjye hano gira amata ataramuzana, ahubwo mubaze gira amata. Se ko atajya anavugira no kuri telefone we. Ariko rero nubwo turi kuvuga gutya, murabibona ko hano dufite icyuho. Wowe ntimubibona? Ki? Yes, Regis. Ndi kubona bimeze neza. Regis, bite? Regis ntabwo uzi pe, naho uzibye. Araryamye. Gira amata. Ese ni ikibazo? Bite? Regis yaje ananiwe araryamye. Ahubwo se buriya Ubundi gira yaraje nka nkawe saa wamukinguriye, buriya yaje isanga wamugana. Yagerageje, yaje nko mu ma saa 5 gutyo, yaje saa 6. Yagerageje. Uvuga ngo ayo masaha yagerageje muri make. Ariko papa njye Ubu uvuze ngo usanga pi? Hafi saa 6 zaburaga mikeya. Byose se wabonaga ari normal cyangwa sinzi ko urabona ko muri ino turi kumubona ari umuntu w'utubazo bite? Wabonaga situation imeze gute? Yarananiwe, nabonaga ameze nk'umuntu ufitemo agakoni gakeya. Ntabwo ari agakoni Ni umuntu gake. wankubita umwana se? Ntabwo ari agakoni ko gukubitwa cyangwa umuhini wa rakirete. Ni iki? Nyine yari afite Yahondaguwe na kamanyinya. Kamanyinya ka mwashi. Izo ni imvugo zo mu mvugo Z'iki gihe, z'agakoni. papa, iyo umuntu avuze agakoni ni nko gushyiramo nyine agacupa. Ni ukuvuga ngo wabonaga afite agakoni? Yego. Ni ukuvuga ngo ubwo ni agacupa kamwe? Ubwo Ari agize tubiri. agacupa kamwe. Burya. Kuvuga ngo nyine yari yaje muri mood y'abantu basomye icupa. Ese mwe mwagiye mureka Yasinze. mwamubonye? Yasinze. Tukamusobanurira. Izo saha yari ari Ngo muri yaje yasinze. Yasinze. Jya uvuga ibintu mu mazina yacu. Yaje yasinze agwirirana. Kari ni gakeya cyane. Okay. Aha byaba nyine avugaga. Tutabivuga. Ndabitaba nanjye. Reba n'umugati arawujuje. Umva, reka nkubwire. Ndashyira 20,000 hano, reka nitabe uwo muntu. Sinabivugaga mukagira ngo ndi kubabeshya. Basi twara icyayi cyawe, twara icyayi cyawe ko nturi bugaruke. Sibyo nababwiraga mukagira ngo Ariko ndikubabeshya. mujye Papa, mumworohera. wongere. Oya, mujye mumworohera, tuza murabona ni umwana, ni bucura, sibyo? Papa, ariko nawe arakabya. Akabya iki se? None se telefone imaze iki? Kuva mu gitondo kugera nimugoroba Avugira kuri telefone, kuva kwa mbere kugera ku cyumweru telefone, iki byose, yaba ari mu kazi yaba atari mu kazi, ni phone gusa. Ntabwo njye nta kazi kanjye yari yica. Mwihangane, mujye mumworohera, ni ibintu bibaho iriya myaka nyine tuba Ariko tugomba uzamugira kuyumva. inama ajya agabanya gukora. Nzagerageza. So, Jam, We. amasaha yanjye gerageza unterere iriya shati yanjye ya rouge bordeaux, iyo nshaka kujyana mu kazi. Yego. Sibyo? Mwibuke ahantu nabatumye mugomba kujya. Turabikora. Murabyibuka? Kandi mwongere kugenda mwambaye nk'imbobo, bya byenda byanyu by'ibideshire by'ibiki, ah, ah, ah. Man, umutwe bro. Ariko man, reka nkubwize ukuri, izi boro tunanywa ntabwo arizo uzi hangover mpagaze wallahi. Tureke inzoga, tureke inzoga, njyewe nashize, ndumva n'akazi nabivamo nkajya kuryama. Amaso yanjye arasa ahubwo si iki? Ubu se njye ndi kure. Ni cya kinyoni kirya urusenda wallahi. Ese amakuru ya Regis, ugeze umuhamagara ngo wumve Uganda? Wapi man, ariko se uranyibukije ko zasunyibutse ibuye, numvishe utugambo yadutagamo tw'ubwenge nijoro, noneho ukuntu binarenze. Ubu ngubu noneho nibwo ubu nibutse neza, ubu nibwo mba mbyibutse, bitekerezo urambwira. Aze wa mugani ziriya zari inzoga, kuko Regis yari muzima man, nta kintu Man. kivuga. Hari umuntu wigeze kumva yaducanzemo icyongereza. Yanyemeje, ubu na n'ubu ndacyari kubitekereza, avuga se uriya Regis cyangwa Ariko none akayoga ni akambere, reka nkubwire. Sha, ahubwo wanamuhamagara tukumva wagwandi, kuko ntawamenya. Kuko ntawamenya kabisa. Ushobora gusanga byarangiye. Ese buriya uvuga umuntu yatashye sangapi, wowe wibuka? Njyewe ntabwo mbyibuka, icyo nibuka ni mu gitondo, ahubwo natekereje ngo nageze mu rugo nte, kuko icyo kintu nageze mu rugo nte. Reka mukubitire. Sha, muhamagare twumve ibyawe. Ariko wowe usibye ibyo, agakofe karimo karagufasha? Sha, imisazi biragoye. Ushobora kumva ka gakobwa Kagoye. ka gakobwa kavuga ngo iyo amayinite ngo yakwiciyemo. Uriya mukobwa ahantu hose aba ariyo, aba ariyo kabisa. Bite wa gisambo? Reka kwasama man, utamirana na telefone munigarake. Meze bite se my G? Sawa brother. Tumye kofi nankora agacezi tera umwaka uri umushinga. Ntabwo waheza wowe, ndakuzi. Wabyutse se magi? Ntabwo mugenda cyaburimo kabisa. Wabonye akazi se? Nizere ko amagambo watubwiraga nijoro wabonye n'akazi. Nta, mumbabarire man, ndisonze man. Warebye se akantu k'akaboyiro, ariko utavuga ngo kode ngo nkwe. Reba akaboyiro ukuntu yera. Ntabishaka kabisa, niyaranje turebe ibyo ari byo. Kanze nanjye mbyuke ndebe ko ba sister hari akantu bateguye, ndebe ko nashyira imbere y'imbavu. Ugira inama nk'uwawe se? Shafi mbagi, mugire inama nk'uwawe. Shaka ukuntu wava iwanyu, ibiryo nyoko yatetse bikugira ikigoryi. Wabaye igihwininisha ba mu rugo. Ubwo uri amahoro man, nta bidanje. Bashaka kumenya uko umeze man, natwe hangover iratwisha hano, bitumereye ifu. Agiye ku kazi se? Iyi turi ku kazi, ahubwo turashaka gusubiramo bya biganiro byawe by'Icyongereza. Ibyo bintu tuzabishakira umunsi. Amawayiza baduteye buriya bayakuye. Nimugoroba ndaza gushaka uburyo mbabwiramo. Okay, ntari bimagiye. Mbyuke ndebe uburyo njya gushyira akantu nashyira imbere y'imbavu. Ve yajyaga ambwira ngo byuka utazabimbwa, nawe bikore. Man, nta kintu umuntu yashyira mu nda man, ndashonje, ndashonje pe. Ariko ibyaha bihora byibera nk'ibirutsi. Abandi babyuka babaza abandi uko baragutsera, aho urabyuka ubaza ibiryo nk'aho nari umuyaya wawe. Ese ntabwo wajya ureka umutima mubi, rata bigiye gushya. Abaramukiye. Ndashonje pe. Humura, bigiye gushya, ihangane gato, ahubwo mpite nkwarurira. Ngo sha unshyire ibiryo byinshi, ndumva nshonje. Ahubwo ngira ngo nuza kumwarura uze kumushyiraho bikeya, kubera ko wa mushuti wanjye yarampaye message ko agiye kujya kumusura. Ndamushyiraho byinshi byihorera. None si ibiryo, ahubwo si ibiryo byabuze. Nyine umwarurira icy'indaye ni umunsi kandi n'ikintu. Jya umara ubwo kwicara, ibindi ubyihorere. Ratashorera akajya mu nzu ubwo. Jya mu nzu, ndaje nkwarurire chérie, ndabikuzanira, humura. Yagize ngo mushiki wawe kwica nabi nta kintu. Ese wagiye ugabanya ubushanutse kuri musaza wawe ko Kuba atari umushyitsi wanjye byiza? atari buburire. Umushyitsi wawe se iyo ugenda se ukamutekera? Oya, ariko nawe arakabya, araza abantu ibiryo nta no kubasuhuza no kubagira icyo yaba yatanze ration. Si ibyo bintu papa yari bwabigukoreye? Akagenda byo ngabanyaho amagambo, kandeba aho ubwo bigeze njya kumva. Cyakoze wari ushonje. Niyo mpamvu se wowe uri kwirisha gutyo? Njye ntegereje isoni, yambwiye ko ari hanze, ahubwo sinzi impamvu atari kwinjira. Aha. Kuri gate se hafunguye? Harafunguye hose, hari uwigeze afunga reji? Wigeze ufunga ra? Dore nguriya yaraje, ni karibu, ngwino ku meza. Navutse neza, navutse nkujya. Meze gute? Regis. Bon appétit, Régis. Merci. Dusangire se. Nanyweye icyayi ninze, ndumva amazi. None se Nanjye harya ntabwo uyu nshonje. mushiki wawe ngo yitwa? Yitwa Sonia. None se njye ntabwo ari kundeba, ntabwo wasuhuza cyangwa ngo umbwire appétit? Icyo utabonamo ni iki? Ese uragaragara? Njye narumiwe. Ahubwo Régis, uzi ukuntu nitwa? Nitwa Sonia, ndi inshuti ya Nyampinga cyane. Irindi zina atari Régis bakwita nde? Nitwa Niyonkuru Regis. Aka inshuti banjye bakunda kumwita Maestro. Régis, wasoje kurya? Nasoje. Kabandorere nigendere, ndabona neza. Muryoherwe. Muri firigo ntihari amazi? Okay, ndaje nyabwo. Okay. Ahubwo nyiri aho hari umukinisha wa filime mfana. Murasa neza. Ngo pandi pesto ajya muri abatwins. Ako nyine mbwira maestro bishatse gusobanura iki? Maestro nzakubwira ubutaha. Ubutaha nitwongera guhura nzagusobanurira maestro ibyo ari byo. Nta kibazo. Ahubwo afite izindi gahunda. Njye nari nahuze. Turasubira. Bon appetit ko utari kurya. Shinanirega ntabwo nari nshonje. Nari mvuye mu rugo iwanjye maze kurya. None ibintu bisa nk'ibi. Ibyo reka imyebyo. Numva nta appétit mfite numva nyine. Ngaho birya kuko ari iwacu, ese ni iwanyu. Se bimubaze. Jimmy wawe ni mwiza nka Regis. Regis uhe? Uriya musaza wawe. Ariko urumva ibintu uri kugereranya. Burya reka nkubwire. Iyo ndebye Jimmy mbona ari nka marayika, nimba ari marayika Gabriel Imana yaba yarohereje mu isi. Jimmy ni umusore mwiza uri kuru. Noneho Mana yanjye ari romantique. Rero gufata Jimmy ukamugereranya na Regis ni nko gufata igikeri ukakigereranya n'intare. Bifata uko. Sha Regis uramupinga niba ari uko muvukana. Oya ntabwo ari ukumupinga, ahubwo avuga ngo umuhungu dukundana ni Sandefu ni mwiza. Noneho reka ndeke no kumuvuga Regis ni ndakorora. mubi. Umusore mwiza Yego, nk'uriya. nubwo atari mwiza bishamaje. Ni mwiza chérie, ni mwiza Regis winabitindaho. Ntabwo Nuko utarabona Jimmy wowe niyo mpamvu uri kuvuga ibyo ngibyo watuva mu byawe. Jimmy ni no kumukwereka. Jimmy ni uwawe ntabwo ari uwanjye. Nyampinga, nujya kunyingiraho. Se ubundi reje nk'ubu ngubu ugiye haya masaha. Ngiye muri gahunda zanjye. Gahunda zawe reka mbanze mubwire, nta nubwo nkeneye kumenya izo gahunda zawe, ariko ikintu cyo ugomba kumenya uno munsi nongera gutaha nijoro umenye ko nta muntu uri bugukingurire. Man, wumva kuza umuntu agakomanga ukaza ukamukingurira urumva ari ibintu bya danger man. Nta kibazo nyine, ntabwo ari ibya danger uze kubyikorera, ntabwo ari ibya danger. Utaha nijoro uze kuza ubyigendera, ntabwo wafunze ugenda ujye no kwiganirira umushyitsi wanjye. Gusa ubizirikane aho uri hose nyine, genda nta muntu uri bugukingurira aho umbwira ngo ufate. Sewe ko wari watinze, ko nari natangiye kukwibagirwa. Ndi kuburara ririya shyano ry'umuhungu. None se Regis akubwiye ko ari butahe cyangwa? Sha simbizi, gusa ibyo aribyo byose ashobora kubanguka kuko nari muteye ubwoba ngo natinda asanga nta muntu uri bumukingurire, kuko nari namubwiye. Yaba agiye hafi aho ngaho se? Sha uriya muhungu ko yaturaniye ntabwo mbizi nimba agiye hafi. Shashu, nyuma amasaha yagize izindi mbona ngiye kujya gukora. Oya si ugenda se? N'ibyo wari uri kurya utabimaze? Bibi nakubwiye ngo navuye mu rugo nanariye nuko nagira ngo nabasuzugura. Nasanze muri komeza yanjye nkicara nkarya. Usibye no kurya hano wari uje kurahura. Shiri ubu ntabwo ngusuye. Ese ko twari twavuze ko uri buze tukaganira, turaganiriye koko? Nzagaruka. Ariko ubundi nzajya mbona ngusura wowe utanansura. Nyine urumva dore amasaha nageze shiri. Ngiye mu rugo ukumva tugiye gukora none mfite no kujya guca mu mujyi dusingiye. Ariko rwose ni ubwa mbere ibintu bikubaye kuza ugahita ugenda we, ese ko wahindutse? Nganyumvira si shiri wanyumvishije. Subizi ko ngukunda. Ngende njye muri zino boro ninusoza nko muri weekend nazaga nkagusura nawe. Ariko nako ubundi niwe ugomba kuza ukansura. Ntuzajya muri aha ngaha nze kugusura. Nta kibazo tuzabivuganaho. Tugenda ngumerekera. Mwakoze ibyo byari biryoshye shiri. Guess who's back? What the heck? Magi. Vipi? Gute se? Umusa mu rugo, mu kazi, ahantu hose. Neza mugiye. Mbona Mu kazi bro. Ku cyumweru mwana. Buri weekend. Si twirirwa mu rugo dukora iki? Mwana mujye mureka kwigira gutya. Dusubire iwanyu mwana. Reba umuntu Aduhaye Uzakora konje. nk'umutima Reba Aduhaye nk'inama konje. utugira ariko. Aduhaye Ku konje. cyumweru mwana. Ariko ubona uri imburamukoro ukagira ngo natwe turi imburamukoro. Neza ubu mugiye gukora iki tuvugisha? Ni ku cyumweru. Reba ikintu kimwe mvuye mu rugo nzi ko nje kubareba none ngo muragiye. Kugira inshuti nk'izi gutera imbere Mwana bizatugoye. business. Nabi. Tugira amahoro. Ahubwo se washizemo umwana mukuru y'imikino twareba. So uraza nta no gusuhuza umuntu ngo ukiraho amakuru y'imikino. Reka nshaka kureba aho ikipe yanjye igeze. Nkareba n'abakinnyi yaguze muri ino minsi. Ariko muransetsa ngo ikipe yawe. Ndumva ngo muri ino minsi ariko irimo kubikora byatari. Njye ntimukansetse muri gutangira amakipe yanyu. Ikipe yawe wowe niwe wayiremye. Iraguhemba cyangwa wowe urayihemba? Sha. Niko. Ahubwo shiramo twirebere mwana. Akira. Ayo makipe yanyu, ikipe itakugaburira, itakuzi, ntizi kunabaho. Ariko muba mwasaze mwahagaritse imitima. Erega Manchester mwana ni ikipe ya mbere. Uhora yivuga urayizi. Ugiye kumera nka Sangwa. Hariya gufana iyihe wowe? Urayifana kandi umenya ko umenya ahari ko yakinnye iyo yatsinze. Witeramo niki? Cyangwa uri fege nk'uyu munika. Ako man tujye twumvikana. Oya, twubahane, man, sibyo? uri ikinyabwoba, Ama, wowe, man, mbabarira. Wowe man utazanzamura isukari, urumva? Ase, man, jya Ntabwo ndi muraburiza mu fake. bantu se, ariko uri fake, Nyine uri ntabwo ndi ikinyabwoba, fake. kuki utinya abakobwa? Kwiruka inyuma y'abakobwa niko kubatinyuka se? Kandi Nimwe mwandura watangira kandi mabona ari sharp. Uyu mugabo ubona hano ni ikinyabwoba. Uzi none yahaye umwana, yahaganye gahunda n'umwana. Niyo bahuye. Wagira ngo ni ikiragi. Umva ntavuga. Njyewe warancanze ubu ufite ikihe kibazo muri wowe? Ariko ubu usibye ko n'abana atari n'umushinga mwiza w'ingoka. Ariko nta bida. Arenga atangaye. Uzi Amana. Nari ngatangaye. Amana ashobora gupangira icyana bya bindi bita blind date, urumva? Umubebe akaza yamubwiye nk'amagambo man. Avuga ati man pasi arakwemera ajya stalking Instagram yawe ibintu nk'ibyo. Umubebe akaza ari hyped yumva ibirimo byataye byahe njye hari wayanyohereje murya sindi araza ndamureba arinda ata mwana bari ubufu urambabaza mani rega byo njyewe nagaruka ikibazo cy'ubufu. Njyewe reka nkubwire, njyewe mba ngomba kugezaho icyanga gupangira gahunda zose ku buryo ebana ari gahunda bikomereza mbere cyane. Uzwi umuntu nabivuga ukabona afite irari mu maso. Reka nkubwire ukuri, ako numujama kumushakira umupasiteri akamusengera, kuko nureba nabi uzahura n'uruva gusenya mwana. Uruva gusenya narahora narwo nzahora n'urwo ryari. Reka nkwereke. Mwese ubutereta abana bangahe? Tuvugishe ukuri. Muri Kigali se wowe watereta ukazabivamo. Ntabwo uzamenya uwo wasekeje. Ntabwo azamenya uwo yasekeje mwihorere. Reka nkubwire ubwo nyine n'ibibazo bizaba byabaye, ariko reka nkubwire gabanya ubutake bwawe mwana itore n'icyo. Niba nk'umuntu aguhaye icyana urumva. Njye mba ngomba kugezaho icyana nagikomfirimye urumva. Wowe ari akazi ututura hasi. Mweruka gutwara ibikombe mwebwe. Ariko Alex Ferguson akiri mu ikipe yayo. Aracyarimo se buriya? Mweruka ikihe gikombe se? Reka mbanze nkubwire wowe. Usibye n'izo ngizo. Chelsea si ikipe y'inzaduka. Bro, nta makuru ufite. Ahubwo wowe wakagombye kubuza ibintu urimo. Harya numvaga we na sister agira amata murimo muratera comment ngo mfana ngaruko ngo nasinze ngo ubundi ngo sinzi njye ibyanyu, ahubwo mukomeze njye ndashaka kwiyumvira amakuru yanyu, ndashaka kubumva. Dore reka nze mbanze rata nkubwire sister wanjye sibyo? Dore Chelsea nta naho ihuriye na Man, yaba mu bikombe bya Premier League, yaba muri UEFA Champions League cyangwa no muri za Europe na za Carabao, yewe nta n'ahantu duhuriye. Wowe rero nushaka uzabaze ikipe yawe, reka dore no mu makuru y'imikino nta rwo baba banayivuga, wagira nta n'ubwiza. Wowe nta Noneho reka nze mbanze nkubwire wowe. So reba uriya mutipe twazanye twakuye harya muri nta nubwo hasi. Ni muri Bayern, ni muri Bayern. Kanze riduhura shari, kanze riduhura. Twajya ngo mwese barabahemba, umva amagambo yabarenze. Ese mubiba mufitemo izihe nyungu? Oya, nje ikibazo mfite ni kimwe. Ese ubundi Feregi, iyo Manchester City yawe wirirwa uvuga. Ntabwo mfana Manchester City man, mfana Man Red Devils. Wowe uzakomeza ukuri. Amashitani atukura bro, banza wumve n'iryo zina ariko. Amashitani atukura. Oya, icara wumva n'izina. Icara wiga umanze umenye ngo isi ni iyihe nyine, ifite ibihe bigwi. Ifite ibihe? Banza umbare nk'ibikombe ifite. Njye namaze kukubwira deja mwebwe muheruka gutwara igikombe. Nimushaka mu Rwanda. None se mwebwe Champions League muheruka ryari? Aya masaha ntabwo umuntu ayazi. Ese njye ngo amasaha. Njye ntabwo ngo amasaha. Nk'inzoga. Inzoga. Zaba saa 2 za mu gitondo, zaba saa 1. Mba ngomba kwitamo. Reka nkwibarize nk'akantu kari simba. Nk'umujyama wawe turimo turanasangira kwanza. Akabazo k'amatsiko. Iyo umaze gutama icyana, sibyo? Wumva ubaye umugabo bya danje, urigaya, iyo babaye nka bane mu cyumweru, nyine biguhinduraho iki ku buryo wanshishikariza kuzajya mbikora nkawe? Yesu ubundi ntabwo wamenya ikintu urumva, cyangwa ntabwo wamenya experience y'ikintu runaka utarakigeragezaho. Nyine wowe gerageza uzambwire. Wowe ubizi ndabura. Reka kimwe. Njye nshobora kuva ku kazi, urumva yambwiye ati hari deal ngiye gukutura, ndaje mu kazi, urumva nasanga mana asohoye umwana muri ghetto. Reka nkwereke. Yasize ku kazi. Reka nkwereke. Burya reka nkwereke. Imboga zizanye uba ugomba gutura hasi. Ubu subu umwana yanyezanira nkanyamureba mu maso nkagira twa dusoni twawe. Ese umukobwa urimo kunyandikira ko ntari kumusubiza? Ariko nta mabona ufite ikibazo. Tuvuge ibintu dusubira ibindi. Nane mujye muri. Yewe we uyu mugabo aranyibukije. Ariko nta muntu wambara ndetse. Uyu musore aranyibukije. Regis ufite ikihe kibazo muri wowe? Reka nkubwire. Warambabaje bro. Oya nyine banza wumve man. Uriya mwana dusanzwe tuziranye. Uriya mwana ni inshuti ya sister. Duhuere se niba ari inshuti ya sister. Ni inshuti ya sister ariko ngiye mbona biri aho man, reka ntabwo ndi interested. Mbona ukunda abahungu. Sha nimba ndi indage uri indage. Reba kiriya cyane. Rero nundi ndashaka uzamuze na sister wawe uriya mukobwa wa babiri. Ugiye kwigira yago none. Reka nkwereke. Je akantu makize mu nawe kaba karenze. Man uyu musore yarambabaje. Reka nkwemere ikintu kimwe. Nurwara sida nzakugemurira.